Ikiganiro cya Taddeo Lwanga n'umwe mu bantu baganiriye, muntu w'inshuti ye, kugira ngo yumve icyo abivugaho. Taddeo Lwanga mu magambo ye yagize ati: "Byantunguye cyane kuba Muhire Kevin yatangaje amagambo nk'ariya." Ubwo ndiho ndabishyira mu Kinyarwanda. "Nahuye n'abakinnyi bakomeye barimo Andre Ayew Dede, Sadio Mane. Nakinnye AFCON, CAF Champions League, nakiniye Simba, nkinira Vipers, nkinira Tanta FC n'andi makipe akomeye." Uwo ni Taddeo. Uwo ni Taddeo Lwanga. "Ntibinsaba kuba nakwitwara neza ku ikipe duhanganye ari uko navunnye opponent. Nakinanye na Kevin muri shampiyona ya Egypt. Uretse kuba twaraganiraga ndetse tukanahura kenshi, mu busanzwe ni inshuti yanjye. Ni ibinyoma byantunguye cyane. Wenda tuzashaka umwanya tuganire ambwira impamvu yabikoze." Ngayo magambo ya Taddeo Lwanga, ngiyo reaction ya Taddeo Lwanga. Niyo musore wamwumvisha uburyo ari acting. Akubita ingingo avuga ati: "Nakinanye n'aba, nakinnye n'aya makipe." Cyane. Yavuga ati: "We Kevin, uri kuvuga ibyo, kukwambura ballon ntabwo byansaba ko nkuvuna. We Kevin, Yamwishe, kukujyana umupira cyane. ntabwo byansaba ko." Yamukashije mu bwenge. Eh? Ay, cyane. Ariko uretse ko ibi ngibi ubundi Kevin ntabwo yakabaye yarabivuze. Ibi ubundi Kevin bino bintu yakabaye yaravuze nyine aka kantu ntakazanemo, kuko ni ukuvuga ngo harimo ubusi ebyiri. Claude yamubwiye ko urumva aho ngaho ni muri half time, kuko ni ukuvuga ngo yamubwiye kuri gahunda, amubwira ko iyi gahunda ihari n'ubundi azi kuza kwitonda. One, kuko ari ukugira ngo akange Kevin. Ariko yanabibwira bari muri tunnel. I mean bari muri tunnel. Muri tunnel nabwo yabimubwira bagiye gusohoka, bagiye gutangira match. Urumva, amubwira ati kuri gahunda harimo ko ibitsi aza kuza kubikandagira. Icyo ngicyo cya mbere umuntu aba akubitsemo ubwoba, ni ukuvuga ngo uraza gukina umugendera kure, unikanga. Hari ballon udasaba, iyo ubonye ahari ntabwo Wiyangaje ugabanye duel. Angaje murazigabanya. Icyo ngicyo uruhande rumwe cyo kugira ngo Claude ategure. Ikindi, Claude ntashobora kuba yamubwira avuga ati byanze kuze ahangane kumugira inama, ariko nuba aba ari n'inama yakugiraga, nubwo aba arimo aragukanga, ubundi kano kantu yari kukagumana muri we, bavuga ati: "Okay, sawa, niba ari n'inama, niba yanteguraga ibi byose, reka mbigumane." Ntabwo byagomba kuza muri media, ariko urumva ko uwita Taddeo Lwanga engineer we yakoresheje Cyane. yasubije mu buryo bwa gipro. Cyane rwose. Ahangaha Ahangaha ndamwemeye. Ahangaha rwose shwi agapira aragatwara. Taddeo Lwanga ndamwemeye cyane. Ariko urumva ni speculation. Ikiganiro cya Taddeo Lwanga n'umwe mu bantu baganiriye, muntu w'inshuti ye, kugira ngo yumve icyo abivugaho. Taddeo Lwanga mu magambo ye yagize ati: "Byantunguye cyane kuba Muhire Kevin yatangaje amagambo nk'ariya." Ubwo ndiho ndabishyira mu Kinyarwanda. "Nahuye n'abakinnyi bakomeye barimo Andre Ayew Dede, Sadio Mane. Nakinnye AFCON, CAF Champions League, nakiniye Simba, nkinira Vipers, nkinira Tanta FC n'andi makipe akomeye." Uwo ni Taddeo. Uwo ni Taddeo Lwanga. "Ntibinsaba kuba nakwitwara neza ku ikipe duhanganye ari uko navunnye opponent. Nakinanye na Kevin muri shampiyona ya Egypt. Uretse kuba twaraganiraga ndetse tukanahura kenshi, mu busanzwe ni inshuti yanjye. Ni ibinyoma byantunguye cyane. Wenda tuzashaka umwanya tuganire ambwira impamvu yabikoze." Ngayo magambo ya Taddeo Lwanga, ngiyo reaction ya Taddeo Lwanga. Niyo musore Kuri biriya wamwumvisha uburyo ari acting. Akubita ingingo avuga ati: "Nakinanye n'aba, nakinnye n'aya makipe." Cyane. Yavuga ati: "We Kevin, uri kuvuga ibyo, kukwambura ballon ntabwo byansaba ko nkuvuna. We Kevin, Yamwishe, kukujyana umupira cyane. ntabwo byansaba ko." Yamukashije mu bwenge. Ay, cyane. Ariko uretse ko ibi ngibi ubundi Kevin ntabwo yakabaye yarabivuze. Ibi ubundi Kevin bino bintu yakabaye yaravuze nyine aka kantu ntakazanemo, kuko ni ukuvuga ngo harimo ubusi ebyiri. Claude yamubwiye ko urumva aho ngaho ni muri half time, kuko ni ukuvuga ngo yamubwiye kuri gahunda, amubwira ko iyi gahunda ihari n'ubundi azi kuza kwitonda. One, kuko ari ukugira ngo akange Kevin. Ariko yanabibwira bari muri tunnel. I mean bari muri tunnel. Muri tunnel nabwo yabimubwira bagiye gusohoka, bagiye gutangira match. Urumva, amubwira ati kuri gahunda harimo ko ibitsi aza kuza kubikandagira. Icyo ngicyo cya mbere umuntu aba akubitsemo ubwoba, ni ukuvuga ngo uraza gukina umugendera kure, unikanga. Hari ballon udasaba, iyo ubonye ahari ntabwo Wiyangaje ugabanye duel. Angaje murazigabanya. Icyo ngicyo uruhande rumwe cyo kugira ngo Claude ategure. Ikindi, Claude ntashobora kuba yamubwira avuga ati byanze kuze ahangane kumugira inama, ariko nuba aba ari n'inama yakugiraga, nubwo aba arimo aragukanga, ubundi kano kantu yari kukagumana muri we, bavuga ati: "Okay, sawa, niba ari n'inama." Niba yanteguraga ibi byose, reka mbigumane, ntabwo byagomba kuza muri media. Ariko urumva ko uwita Thadée Lwanga Engineer we yakoresheje Cyane. yasubije mu buryo bwa gipro. Cyane rwose. Ahangaha Ahangaha avuga ati, ndamwemeye. Ahangaha rwose shwi agapira aragatwara. Thadée Lwanga ndamwemeye cyane. Ariko urumva ni speculation. Ikiganiro cya Thadée Lwanga n'umwe mu bantu baganiriye, umuntu w'inshuti ye, kugira ngo yumve icyo abivugaho. Thadée Lwanga mu magambo ye yagize ati: "Byantunguye cyane kuba Muhire Kevin yatangaje amagambo nk'ariya." Ubwo ndiho ndabishyira mu Kinyarwanda. "Nahuye n'abakinnyi bakomeye barimo Andre Ayew Dede, Sadio Mane, nakinnye AFCON, CAF Champions League, nakiniye Simba, nkinira Vipers, nkinira Tanta FC n'andi makipe akomeye." Uwo ni Thadée. Uwo ni Thadée Lwanga. "Ntibinsaba kuba nakwitwara neza ku ikipe duhanganye ari uko navunnye opponent. Nakinanye na Kevin muri shampiyona ya Egypt. Uretse kuba twaraganiraga ndetse tukanahura kenshi, mu busanzwe ni inshuti yanjye. Ni ibinyoma byantunguye cyane. Wenda tuzashaka umwanya tuganire ambwira impamvu yabikoze." Ngayo magambo ya Thadée Lwanga, ngiyo reaction ya Thadée Lwanga. Niyo musore Kuri biriya. Wamwumvisha uburyo yari acting, akubita ingingo avuga ati: "Nakinanye n'aba, nakinanye n'aya makipe." Cyane. Aravuga ati: "We Keve, uri kuvuga ibyo, kukwambura baro ntabwo byansaba ko nkuvuna. We Keve, Yamwishe, kukujyana umupira yamukashije cyane. ntabwo byansaba ko Yamukashije mu bwenge. Ariko uretse ko ibi ngibi ubundi Keve ntabwo yakabaye yarabivuze. Ibi ubundi Keve bino bintu yakabaye yaravuze nyine aka kantu ntakazanemo, kuko ni ukuvuga ngo harimo ubusi ebyiri.